Guys, zirikana yuko nta wundi muntu ugukunda kuri iyi si ya rurema nka mama wawe. Nta n'uwundi muntu ugufitiye impuhwe nk'izo mama wawe yakugirira. Mama wawe niwe muntu wenyine kuri iyi si ya rurema ugufitiye urukundo rurenze urwo utekereza. Ni nawe muntu ugufitiye impuhwe zirenze izo wumvana undi muntu uwo ari we wese. Uzakubeshya ko afite impuhwe zirenze izo mama wawe agufitiye, uwo muntu azaba ari indyarya mbi kandi azaba akubeshya. Nshuti yanjye rero, wikirengagiza umubyeyi wawe ngo kuko ufite amafaranga, ngo kuko ufite umukobwa mwiza ukunda, cyangwa se kuko ufite ibintu byiza byinshi. Zirikana yuko mama wawe ari we muntu wa mbere kuri iyi si ya rurema ugukunda kandi ukwizera, wumva wabona byinshi byiza, kabone nubwo yaba ari umukene, ariko waba akwifuriza ibyiza. Rero ndabakunda cyane. Muzirikane icyo kintu, ni ikintu gikomeye mu buzima kandi kizagufasha gitume ubona umugisha mu byo ukora byose. Murakoze cyane. Mudukorere follow na subscribe na like kugira.